Aha ni mu mudugudu wa Shusho mu murenge wa Kigoma mu karere ka Nyanza ahumvikanye inkuru y'incamugongo. Iyo umusore wasanzwe mu nzu yacururizagamo yapfuye. Iyi nkuru yamenyekanye ahagana saa 9 z'amanywa ubwo ngo hari umusore wari ugiye gucaginga telefone maze ngakomanze abura umuntu umukingurira ariko ngasunitse urugi asanga rudafunze maze ngakubitwa n'inkuba yo kubona umurambo w'umuvandimwe we yamaze kwitaba Imana. Uyu musore ngo yahise abibwira abaturanyi be ndetse n'ababyeyi be yuko ngasanze umuvandimwe witwa Gahabimana Atanazi yapfuye. Inkuru nyumvise mu masaha 8 n'igice umwana yaraje hano gucaginga telefone. Noneho uwo mukanya gato nk'iminota 20 mbona aragarutse. Nari ndyamye ku gasambi muri saro ndi kumwe n'umukecuru wanjye ngo azara atubwira ati Atanazi yapfuye. Yapfuye ati rwose ati ndagiye nsanga urugi rurakinguye ndakomanga nkomanze mbona urugi rurakinguye ingufuri iri hasi nkubwa yakomeje no mu cyumba araramo asanga umuntu aryamye yubitse inda yambaye n'ubusa akozeho asanga yapfuye nyine masaha moya ndakomanga ndangije gukomanga arundi mubyeyi waruri ari yabyutse witwa umugore wa Yumva namwe turabona umukire ari bwabyuka aya masaha ku giceri cy'ijana nari njye kwaka yisigara birangije araza akingura idirishya ntabwo yakinguye urugi yakinguye idirishya amezi bamwe mu baturanyi ba nyakwigendera bavuga yuko ngo guhera ku cyumweru ngo basanze ari umukobwa uri kubana n'uyu musore ariko ngo batunguye cyane baje gusanga umurambo mu nzu uyu mukobwa ngo yatorotse bagakeka ko ngo uyu mukobwa wari umaze igihe ari kumwe n'uyu musore ari we waba wagize uruhare mu rupfu rwe. Nari muzi isura ariko ntabwo nzahataha nta n'ubwo nzi izina rye. Umukobwa yahaje ku cyumweru mu gitondo yizinduye ko nge twahuriye hari haruguru y'inzu yahaba. Umukobwa araza rero asanga harimo aracuruza harimo abakiriya benshi arataha kuwa mbere mu gitondo arongera aragaruka ejo nimugoroba yarakirimo yaje kuwa mbere niho yagarutse noneho ejo nabwo yarakirimo nimugoroba uyu mwana wacu ngenze ikintu kimwe aje rwose ikiruko ruje ritunguranye rukamwita umushyi rwose aramuhemukiye ntabwo ntawamenye ibye rwose mukiye hari umwana mwiza utagiri nabi ntawatonganya ntawatuka ariko ikimwishe rwose. Aba baturage bavuga ko ngo uyu mukobwa batari bamuzi yewe ngo n'amazina ye ntibayazi ariko ngo bakeka ko ngo ari we wabagize uruhare mu rupfu rw'uyu nyakwigendera bagasaba inzego z'umutekano yuko ngo zakora ishoka byose zikamushakisha mu maguru mashya. Twasaba urabona yuko yaje aho ngaho kuri izo tariki bavuga ku cyicaro baba bari bamfishije ibyo bavuganye ntiyaza gusura umuntu atavugana nawe kuri telefone. Ikintu twebwe twifuza nk'abaturage n'abaturanye n'ubuyobozi wenda nabo wenda banabikeka ku cyicaro bareba kuri iyo tariki yaje avugira kuri telefone aturutse mu ishyamba bakareba ikintu baba baravuganye bagaheraho badukorera iperereza tukamenya yuko niba koko uwo mukobwa abifitemo ubugambanyi. Uwo mukobwa yaba yari we wabigizemo uruhare gusa twebwe ntabwo tubyemeza gusa turasaba kugira ngo nk'abantu rwose bakorera u Rwanda kugira ngo mudukurikiranire urupfu rw'umwana wacu kuko yari umuziranenge. Mwe mwabikurikirana menye icyamwishe icyo ari cyo kuko ejo yari muzima sinzi n'umuntu wamubwiye ko ngo yigeze guha umuntu itabi. Mukanaganzwa Brigitte ni umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Kigoma ku murongo wa telefone agana na BTN TV yavuze ko ngo urwego rw'ubugenzacyari rukomeje gukora iperereza ku rupfu rwa nyakwigendera. Nk'uko nabyumvise nyine uyu musore yarapfuye duhuruzwa n'umubyeyi we umubyara ari we se adusanze ku murenge mu gihe cya saa 9 yego ariko mu by'ukuri nk'uko inzego zibishinzwe zabikomeje kubikurikirana umurambo waje kujyanwa ku bitaro kugira ngo ukorerwe isuzuma ikiriho ni uko iperereza rikomeje ntawamenya ngo icyamwishe n'iki.
Mu makuru umunyamakuru BTN TV gikomeje gutohoza nuko ngo umurambo wa nyakwigendera basanzwe mu cyumba ariko ngo bahasanga n'udukingirizo twa twamaze gukoreshwa. Abaturage hafi ya bose batuye muri aka gace bari gutunga gatuki umukobwa wari uhamaze iminsi abana n'uyu musore, ariko uyu mukobwa hafi ya bose ngo ntago bamuzi. Iyo bavuga yuko ngo urupfu rw'uyu musore w'imyaka 26 witwa Gahabimana Atanazi ururimo rujijo rukomeye cyane, agasaba urwego rw'ubugenzacyaha RIB gukomeza gukora iperereza ngo maze akamenyekana icyabakishe nyakwigendera Habimana Atanazi. Imana imwakire mubayo. Iyi ni BTN TV, nge ndi Mahoro Samsoni, kandi ndi mu murenge wa Kigoma, ndi mu karere ka Nyanza mu ntara ya Majyepfo. Meya w'akarere ka Ruhango niko yakoresheje raporo ivuga ngo banjyane mu nzererezi. Rero byamviriyemo no guta urugo rwanjye uyu munsi wa none, nkaba ndi mu nzi narahunze. Habimana Jean Baptiste utuye mu karere ka Ruhango, umurenge wa Ruhango, akagari ka Nyamagana, umudugudu wa Gatengezi, avuga ko ngo yaje kugirana ibibazo n'umuyobozi w'aka karere ka Ruhango ngo ubwo yashakaga kubaka inzu akaka icyangombwa ku karere bakakimuha, ngo gusa akarere kakongera kakagaruka kakakimwaka, akitabaza izindi nzego zisumbuye, bityo ubuyobozi bwisumbuye bugategeka ngo meya w'aka karere ka Ruhango kuba bafasha uyu muturage. Uyu muyobozi agahita abwira uyu muturage ngo yamureze, ngo bityo bagatangira gukora raporo ku uyu mugabo yananiranye, ngo bagashaka kumujyana mu nzererezi. Uyu mugabo agahita ahunga ku karere ubwo ngubwo, ubu ngubu akaba yibera mu mujyi wa Kigali. Ikibazo gikomoka ku cyangombwa cy'inyubako nari nasabye cyo kubaka inzu ya nyina yivanagaho amabati n'ishya amategura, icyangombwa nagihawe n'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango, byemewe n'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango. Imirimo rero nagiye kuyikora habaho inzitizi y'ibarwa yari ivuye ku karere yanditswe na meya, yansabaga ko mpagarika inyubako yanjye. Ngerageje kubaza itumye mpagarara, habamo ibintu byinshi cyane, ndetse kugeza n'ubwo nageze naho mpagarara Minisitiri Shyaka Anastase musaba ko yankorera ubuvugizi bakareka inzu yanjye kubakwa, kuko nabonaga ari ugusiragizwa buri gihe kandi na isuzo ni mu kubona. Shyaka Anastase yaje guhamagara meya, rero meya nawe arakazwa n'uko navugishije minister, aravuga ngo navuye kumurega ndetse no kumurenge bigerayo. Icyo gihe n'umu planta w'umurenge barangije bacunga kontra yange irangiye, banyukana bavuga ngo navuye kubarega kuri ministry. Nyuma yaho nandikiye inteko nshinga amategeko, kopi yayo ndayifite, nandikira gavana w'intara y'Amajyepfo imaponda yifite ndarufite, ndetse nandikiye na president wa njyanama y'akarere ka Ruhango musaba ko yankorera ubuvugizi kugira ngo ndebe ku cyo kibazo cyakemuka. N'uyu munsi none nawe cyakemuka, nandikiye na ministre ya Gatabazi, nawe uyu munsi wa none nta gisubizo nari nabona. Nagerageje rero kubaza izi nzego zose mbabaze uko bimeze, hanyuma meya akoresha raporo y'uko nananiranye ndi gihazi bashaka kumfungira mu nzererezi. Rero byamviriyemo no guta urugo rwanjye uyu munsi wa none, nkaba ndi mu nzi naranahunze kuko bashaka kunshyira mu nzererezi, kandi mbona nta buzererezi mfite, kandi ibyo nabazaga byemererwa n'amategeko. Meya w'akarere ka Ruhango niko yakoresheje raporo ivuga ngo banjyane mu nzererezi. Mbimenye rero abantu babimburi bamburiye mita munga n'urugo rwanjye uyu munsi wa none ndimo ndangara. Akomeza yifuza ko yarenganurwa akaba yasanga umugore we ndetse n'abana bagera muri 7, aha navuga ko ngo babayeho nabi, ngo bityo yasubira mu rugo akajya kwita ku muryango we ngaho kwirirwa buyera mu mujyi wa Kigali, ngo bitewe n'uyu muyobozi w'akarere ka Ruhango. Nkabasaba ko rero iyi raporo yakurwaho, noneho mwanjye ngasubira mu muryango wanjye, kubera ko umuryango wanjye muri iyi minsi ya none ubayeho nabi ufite ubuzima bubi, mwanjye ngasubira mu muryango wanjye nkajya kuwukora nk'uko nari nsanzwe ngukorera. Mfite abana 7 n'umudamu. Umudugudu yambwiye ko bamwuriye raporo, bamukoresheje raporo yo kunjyana mu nzererezi, ndetse na gitifu w'akagari ubwo yarambwiye ati rwose twakoreye raporo kunjyana mu nzererezi ariko wihangane. Ku murongo wa telefone umuyobozi w'aka karere ka Ruhango Habarurema Valens yadutangarije ko ngo uyu muturage nta n'uwazi, ngo nibyo ibibazo avuga bagiranye ngo nabyo nta na kimwe ngo abiziho. Ntabwo nkizi. Ntabwo ikibazo cyo nkizi rwose. Ayo makuru ni ubwa mbere nyumvise, nibyo ndimo nkubwira. Umuntu uwo ari we wese ubwo ni we wa mbere uyambwiye.
Uyu mugabo ubona ko akuze avuga ko abayeho ubuzima bubi muri uyu mujyi wa Kigali ngo kuko atunzwe no gusabiriza ngo kandi yagakwiye kugiwe akaba yahinga imirima ye afite akaba yabasha kwibeshaho we n'umuryango we ariko ngo akaba afite ubwoba bukomeye bw'uko ageze muri aka karere ngo yahita afatwa akajya gufungirwa mu nzererezi ariho ahera asaba inzego bireba ko bazamufasha kugira ngo ibi bibazo arimo ngo bibe byarangira. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Ruhango mu majyepfo y'u Rwanda.